Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro cyacu hanurira umunsi wa uyu munsi turagendera muri Zaburi ya 30 umurongo waho wa kabiri. Reka tuhasome. Uwiteka ndaguhimbariza kuko wampagurukije, ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru. Amen. Uyu munsi Uwiteka araduha icyivugo hejuru y'abamaze igihe batwivuga hejuru. Oh haleluya, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ampagurukije. Oh haleluya, akampa ijambo bundi bushya. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka acecekesheje amajwi y'abagome bamaze igihe banyivuga hejuru. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka, oh haleluya, atatanyije abagome bacometse ikuzimu bamaze igihe bavuga ngo bamfashe mpiri. Oh haleluya, wa munsi we uri umunsi w'ubutsinzi kuri jyewe. Uri umunsi Uwiteka ampagurukije akankura hagati y'abanzi banjye. Uri umunsi Uwiteka ampagurukije akankura hagati y'abantera n'abandwanya. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe. Zaburi ya 30 umurongo ni wa kabiri. Oh haleluya, wa munsi we uri umunsi Uwiteka ampaye icyivugo hejuru ya Satani. Uri umunsi Uwiteka ampaye icyivugo hejuru y'abagome bacometse kuri Satani. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, naho Uwiteka ampaye icyivugo hejuru y'abadayimoni. Oh haleluya, wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ampagurukije akampa kwivuga hejuru y'abamaze igihe bantera, hejuru y'abamaze igihe bandwanya, hejuru y'abamaze igihe haleluya bashaka kunkubita hasi. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ampaye icyivugo hejuru y'umwanzi. Oh haleluya, aho nkandagira hose uyu munsi Satani arahunga, aho ngera hose uyu munsi Satani arahinda umushyitsi, aho ngera hose uyu munsi hari abakorera Satani imigambi yabo irapfa ubusa, kuko uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ampaye icyivugo hejuru y'abantera, hejuru y'abandwanya bacometse ikuzimu. Uyu ni umunsi Uwiteka ampaye ijambo, oh haleluya, ryagutse hejuru y'abagome. Imana yacu ihimbazwe. Zaburi ya 30 umurongo wa kabiri. Uwiteka ampaye ijambo, Uwiteka ampaye icyivugo, oh haleluya. Satani n'abamukorera baratatanira imbere yanjye umunsi. Oh haleluya, haleluya, uyu ni umunsi w'ubutsinzi, aho mfite icyivugo gishya. Eh haleluya, cyo kunesha no gutsinda hejuru ya Satani n'abamukorera, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, amen.